Aho ubuyobozi bwatubereye bwiza aha ngaha nari ntarakahagera, nta nubwo nari mfite no kuzanahagera, nta n'ubushobozi nari mfite namba. Ahantu bambanye hariya nari ntuye iriya muri Kamayange hafi ya kaburimbo, nari meze nabi, merewe nabi cyane, nta kuntu nanjye nabonaga nakabaho. Ariko ubuyobozi bwiza bwabashije kunyubakira bukangeza aha, byaranshimishije cyane. Ubu ngubu ni uko mfite aho ntaha, kandi kera sinagiraga aho ntaha, nari meze nk'inyoni mu cyari. Urabona n'ubumuga mfite, ntacyo nari nishoboye, nta n'ubutaka ngira ngo mvuge ngo n'abana barabuhingaga cyangwa umugore ngo wenda bwa nyamba, ngo wenda nzavanemo n'iyo nzu nyubake. Ariko Perezida wa Repubulika yarakoze, aravuga ati mwubakire abakene, hanyuma dufashe abantu. Iby'amahirwe bamaze kunyubakira rero bampa na VUP, bibasha kungirira akamaro rwose.